watare wakoko bahona taya ina buryomwe omumbera keji ayimukama buryomwe nakweta rutiyomba florie abandi umwana wa karindwi muri abana 13 rutiyomba florie ariwe se uyu mwana aho yamusanze hari ibintu bibiri kuba ari accident yabaye cyangwa ari accident yatejwe ku mpamvu zindi ndabivuga kubera ko hari byinshi biri kuvugwa ku ma social media ariko akaba akurikirana na bucyura kwita muri nshamake kwitariki 14 mu gihe cya saa tano n'igice ise uyu mwana ari we Rutiyomba Florie muri umuna wanjye yarampamagaye ari ku kazi nanjye nari mu rugo kwa papa wacu tubyara kubera duturanye yarampamagaye ati gerageza kwirukanka ugiye mu rugo iwanjye ndumva hari ibintu bitari byiza byahabaye ukoresha imbaraga zishoboka zose ugereho na bwangu nyuma yo kumbwira amagambo nagize ibishoboka byose kugira ngo mbashe kugerayo naragiye ambwira yuko nakoresha wenda moto cyangwa ubundi buryo bushoboka bwose nkaba nagerayo byihuta nakoze ibyo yarambwiye ndagenda ngeze mu nzira akomeje kumpamagara bigeze aho ngo ntangira kwirukanka ariko ku mahirwe make uko nahindukiraga nareba inyuma moto zanshiyeho zose zabaga zihetse abagenzi narinze ngerayo ku buryo nambaye kamba mbiri byageze no mu nzira nkura mu inkweto ntangira kwirukankisha ibirenge bisa nageze iyo mu rugo nsanga igipango kirafunze ngerageza gukora kuri sone maze kuyikoraho bwa mbere ndategereza iminota nk'ibiri sinakumva umuntu uri kuza kunkingurira ndongera nkoraho nsanga igipango kirafunze ndongera ndasona ubwa kabiri sonye urwa kabiri nyuma y'umunota nk'umwe numvise umuntu ari kuza ibirenge by'umuntu aza aganisha kuri portail ariko hagati nyuma y'uwo muntu gutinda nari nagerageje kureba ku gipango nshakisha ahantu hagufi ndebe ko narabasha no gusimbuka ngo ninjire mu imbere njye kureba icyabereye muri ubu nyuma yo gufungurirwa umukobwa yaje ahetse umwana muto arimo arira avuga ati ababyeyi b'uyu mwana ndaza kubasobanurira iki ndabakizwa n'iki arambwira ati hari umwana waguye mu mazi ndamubwira se uwo mwana ari he kuko yagendaga buhoro ahetse n'undi mwana mu mugongo n'urwo rugo nari menyere kurugendamo narirukanse ngerageza kugenda ahantu hari robine sinahabona umuntu ngerageza kuzenguruka inzu yose maze kuzenguruka nta muntu nabonye maze kuzenguruka inzu nibwo nahuye n'uwo mukobwa w'umukozi wareraga abana muri urwo rugo ndamubaza nti uwo mwana waguye mu mazi ari hehe aragenda agerageza kunyereka ahantu hari icyo kidomora cyari cyaguyemo uwo mwana ariko we ntabwo yabashije kwinjiramo yarambwiye ngo genda urebe muri uwo muryango nyuma yo kwinjira muri uwo muryango niho nasanze umubiri w'umwana nyakwigendera akeza Rutiyomba acuramye mu kibido cya litiro 200 cyari cyuzuye amazi umutwe wari hasi mu ndiba amaguru yari hejuru mu nguni y'icyo kibido cyari kirimo amazi vuba na bwango nagerageje gukora ibishoboka byose kugira ngo mbashe kumukuramo tekereza kwenda umwana yaba akirimo akuka nyuma yo kumukuramo uwo mwana nagerageje gufata amaguru kuko amaguru kuguru kumwe kwari mu nguni imwe ukundi kuri mu yindi nguni mfata amaguru y'umwana ngerageza kumukuramo ariko ngejeje hejuru kubera umunwa muto w'ako kabido amaboko yakwambiyemo hagati ubwo nafatishije amaguru abiri n'ukuboko kumwe ku rutugu
nukuboko kuburyo nkoresheje ishobora mu kuboko kw'imoso njya gukusanya amaboko nyashyiraho neza kugira ngo mbashe kumukuramo nyuma yo kumukuramo narirukanse njya ku kibaraza njya kugerageza gukora ubutabazi bw'ibanze ubusanzwe ndi umuganga maze imyaka 21 mu gikorwa cy'ubuganga nagiye kumukorera igikorwa cya first aid kugira ngo ngerageze kumukuramo amazi icyo gikorwa nakigerageje umwana mbasha kumukuramo hagati ya litiro imwe na litiro imwe n'igice y'amazi bigeraho na breakfast yari afashe muri icyo gitondo nkeya yaritangiye kuvamo ntekereza ko amazi amaze kumushyiramo umwana naramuteruye mujyana muri salo muryamisha mu ntebe ngerageza kumukorera igikorwa dukunze gukoresha ku kiganga kugira ngo mwongerere umwuka ariyo mouth to mouth respiration ariko icyo gikorwa sinabashije kukigeraho bitewe n'uko umwana namubonye naramwitegereje mbona umwana ko yarangije gushyiramo umwuka kandi atari uwo mwanya hari hashize urebye hagati y'iminota 30 wenda na 30 na 45 umwana nagerageje kumukorera ibyo abantu bamaze kwitaba imana bakorerwa byibanze namufasha amaguru kuko akaguru kamwe kasaga n'agahimye ndakarambura n'amaboko umwana yaragikanuye amaso yari yagize ibintu twakundaga kera kuvuga ngo turi gukora igihenehene tukiri abana amaso ngerageza kuyagarura njya mu cyumba fata amashuka umwana ndamworosa aho hagati niko se yarimo ampamagara ambaza niba nabashije kugera mu rugo maze gukora icyo gikorwa nibwo nabashije kwitaba se ati wageze mu rugo ndamubwira nageze mu rugo mubwira ko agomba kuba umuntu w'umugabo akihangana umwana we musanze mu kidomora cy'amazi maze kumukuramo ariko akaba yarangije kwitaba Imana muri rusange ndumva mu ncamake ari byo bintu nabashije kubona murakoze cyane kandi Imana ibahe umugisha abo bapfuye bazaba bazima intumbi z'abantu banjye zizazuka kandi ubutaka buzajugunya abapfuye reka rero mbabwire ngo mukomere mwihangane kuko iri ntabwo ari ryo herezo igihe kiraje abacu bapfuye basubizwa ubuzima mukomere rero mwihangane reka dusenge Imana Mana ikomeye wowe wahanze umuntu kandi wowe wemeye kujya mu rupfu kugira ngo umuntu aruvemo tugushimire ko wanesheje urukundo izina ryawe ni ishimwe uyu muryango manukira kuwukomeza kuko uri Imana ni wowe wenyine ubasha kwinjira mu muntu ukagera mu marangamutima ye ukamukomeza ukamuha ibyiringiro reka Uwiteka wongere bigaragaze muri uyu muryango reka iki gihe gikomeye ugaragare nk'Imana tugiye kugana ahitiriye izina ryawe tujye imbere Mana isumba byose reka tugushimire ko wakomeje kuba muri uyu muhango wo guherekeza Imana gahunda ziri imbere nazo tuzigukeneye mu by'Imana ukomeze bigaragaze wa Mana mbisabye Imana mu izina rya Yesu Amen. Keza rero yari umumararungu yazaga mu rugo akakwaka telefoni zira video zose much I pray for you I pray for so love for you darling to my forever I promise to never day you die baby mwiriwe neza ngende umuturanyi wa mama Keza kwa Keza twari tumaranye imyaka 4 Keza yari umwana utangaje yaraza amazina y'ababyeyi be azi nimero za telefone azi buri kimwe cyose nago yarameze nk'umwana ufite imyaka iyo yarafite afite imyaka 5
yari umunyabwenge cyane. Imana imwakire mubayo kandi Imana yakoze gukomeza ababyeyi n'inshuti n'umuryango. Ikintu navuga kuri Keza, yari umuntu ukundi Imana n'abantu. Yakunze Imana n'abantu, yarazi indirimbo z'Imana, yakundaga itorero ry'abadivantiste bakoze kuba nabo bahabaye kuko yarabakunze mu gihe yari akiriho Imana imutije ubuzima. Keza rero yari umumararungu. Yazaga mu rugo akakwaka telefoni, zira video zose yabaga yazifatiye umwanya wose yabonaga. Yagomba kuririmbira akaririmbo akakanabika. Wagira ngo twe tuzi ko tuzaba azatuvamo kare kuko yafashe video nyinshi, dufite video nyinshi zirenga. Aririmba indirimbo zitandukanye, so tubuze umuziranenge, tubuze umumararungu. Keza bakigenda yaratubwiye ati, ese mwari mubizi ngiye muri Amerika ngo ariko ubwo ningaruka muzabahamagara kuri video call mbabaze icyo mushaka mwese nyibazanire. Ntabwo byagenze neza, ntabwo yagarutse. Ikindi Keza yari yarambwiye ati, yari yatubwiye ati nje nzaba Miss. Ati ndimo kwitoza gukora siporo n'ibiki byose nkaba Miss. Ikintu kimbabaje bishoje atabigezeho. Ikindi yaravuze ati, ariko uzi ko nzaba umustari nimara kuba Miss, nzajya nkora ibikorwa mbe Miss nyine mbe umustari. Ikimbabaje kurushaho nuko Keza avuzwe yatashye. Wenda sinzi Imana uburyo yabicishijemo, ariko nabibonaga Keza ari ahantu hose nibaza se Imana nayo ireba ikintu wenda kizaku wifuzaga kikasohora utanakibona. So Keza dusigiye irungu, yari umunyabwenge cyane, kuva nabaho niwe mwana wa mbere nabonye ufite ubwenge burenze ku myaka ye, ku buryo ikintu cyose wamubazaga yabaga akizi kandi ari umunyesuku. Yari umunyesuku, ntabwo yajyaga atinda mu myenda ngo kwa kundi umwana yiyanduje we yahitaga ayikuramo. Kandi yaraza mama we yari yamureze neza, yari afite ikinyabupfura, azi n'ukuntu ibintu byose bigenda ku murongo. So mfashe uyu mwanya mbashimira mwese mwadutabaye kandi nihanganisha n'umuryango n'inshuti n'abavandimwe, murakoze.